N'urushogoro rwije abatabitakaje ibyuma. Icumu ryanjye ni igicumu, icumu ryaramvuwe ngo n'abagabo nicemaga ndishinganwa, nzamuka hejuru nganira n'Imana. Imana iranyishimira, irambwira ngo: "Mwana wanjye, genda, uzatungwa n'akanwa kawe." Nanjye ndivuga, ndivovota, nditaka, nditakuma, abamarayika bamperekeze nteya, maze nikubise hasi. Ababuze abafiyanse bagira ngo ni indege ibamenya. Reka rero tubagezeho amazina yazo, kuko buri guca bushira kwira. Ngo kera isaha yari isake, isake yari isaha, ariko abagabo barayiriye, isigaye ibikira mu nda, ntumenye igihe aho kigeze. Dukubite tubangura amazina yazo. Abarimo hasi muranyumve, ndangamirwa yeheye. Buriya baganwa baganda zirakuka nyamagana, burya abagabo barayivuganira ibigwi n'umubera birori. Erega ziri mu muzigo mwiza, yemwe ziri mu musenga igihangaje mbatabugabo, yewe nkumburwa yeheye. Zirimo inyange nyagirwa ntiganda, umushumba kazi inkuyowa. Nkunda ko zikamwa menshi kandi zikima kare, burya zirahemba abana, zikarira ba nyina umutima, zitaha yibera mu basangirangendo. Simba indebori irindi ibigarama, ibiraro birahinda amagana, amata arafumira inyanja. Burya ibihongore by'inyana birakagwira, kubangurira biruta kwicara gusa. Ngaho tubwiriza iwanyu wangeriwe aho. Ish. Iz'iwacu zikamwa vuruguvurugu, ntabwo zikamwa donyi donyi. Nahuye n'abashumba barazituka bati zikuriye imishito, ntireka da, ahubwo zikuriye ikivuguto. Nguyu umugeni yaje, ngaho mubwire amazina yazo mu gihe abatahira bakuru bagiye kuza hano. Abageni rero, kugira ngo tubanze dukomeze ayo mazina yazo, ankundire aba bose mbone bicariye intebe, abandi nimwicarire intebe vuba. Nyirazana zose Anonsiyata nawe, abageni bajyejuru, mujyejuru isegonda rimwe. Jejuru. Bageni beza, mujyejuru. Mujyejuru isegonda rimwe gutyo. Pare, pare, ihangane. Uwo mupango ni wowe wawukoze, ariko ntupfe mpanda ari parika hariya, kuko aya masaha uri kuyarya. Abageni bacu mujyejuru, ngaho mujyejuru kugira batahira dukomerezeho. Ngaho rero iwacu, akira iyo mbehe yawe, yakire mu biganza byawe. Ugiye kunkundira, ugiye kumumpera iki? Ugiye kumuhakira igihe umukwe cyo cyumve. Ngaho mumpere, akira imbehe yawe mu biganza byawe. Mare uri kudu Ye. Yego, ngaho akira, mumperekere umukwe. Yego, mumpere, ariko wamwegereye ijwi apucuri, oh. Ah, inswi. Ayo ijwi ati akira, kirya umukwe we nanda y'umujinya. Tugakomera amashyi cyane. Inuma y'ubundi ibwira inyarwanda ngo huguha nawe, akira iyo mbehe yawe. Musore mwiza ufite ibituza by'umunihiro, ibitugu nk'iby'inkuba, wongeye kumuha iki? Ngiye kumuha gumino. Ngaho gumino, nta handi azajya. Ngaho mumpere gumino. Yego, uguhaye araguhata, muhereze inshwi. Nawe ari kwihwedeka, ongera, ariko ongera umurebere. Agiye kumuha ni ngo n'inyoroshya inyoroshyabyaha. Muhe n'inyoroshyabyaha, ngaho inshwi. Amashyi menshi cyane, abatara twikomereze. Yego, ngaho wambwiraga iz'iwanyu uti nanjye nkwibwire iz'iwacu.